Banimo kabyara. Mwere kakayo wese. Akabikaye. Usurica mu gatuza. Dore umuntu woga buri gitondo. Ariko yari afite imbyiro igihe twakinaga yitwa nduza ndabanyanga. Ariko hari abantu bigeze kuvuga ngo ntawuze inyombya kuyomba. Mu mureka yombe. Kile tete vide. Ngo ni vide ubwa kumbizoka kabisa rwose mu mutwe we ni vide ntaki iyo peni muri sala nta kintu kimwe. Okay, icyaka yabonye muri ministeri ya y'ubuzima sibyo? Ministeri y'ubuzima yitwa gute? Bayitaga CNRS. Iyo filime yari ya CNRS sibyo? No twaduhe mbwi 1990 mu Rwanda na CNRS journaliste. Les deux lots principales. Je fais ça, Bandangiye ivurira Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracyemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye. Kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Reka tujye duhika zuri kureba Xlarge bize kumeze neza cyane ku bisanzwe ko kanyombino nzovu ndetse na mzee Kevin. Akabari we nubwa mbere tumutumye Muzeke vese yigeza byaragihe ki? Nta mwana nzi afite bita Kevin babeshye. Uyu witwa Muzeke Kevin ni izina ry'abantu bakiri bato. Ubu se uyu ni mutoye? Abantu bari updatinga. Umujene. Wa mugore wa Sodoma ameze neza noneho. Ntabwo abyara noneho. Ufite undi mugore na Norvege? Umwese. Nzovu reka nkore introduction sibyo? Nuko so uyu munsi turi kumwe na Nzovu, turi kumwe na Kanyombya, turi kumwe na Muzekeve Babalao, bamwita Muzekeve Babalao. Nibona byo mwari muzi amazina abri ab Kanyombya aritonze uyu munsi. Kanyombya ejo bundi twahuye na Shoteme David uramubangamira cyane abantu kuri commentaire baravuze ngo wari wakabije kabisa. Ngo mu Shoteme David waramubangamiye cyane bishoboka. Kandi ubwo duherukana mu kiganiro na Nzovu nabwo waramukubitse Nzovu. Aho niho mbashaka rero. Rero abantu bose bigaragare ko muri no minsi utaboroheye cyane. Aho niho mbashaka. Tutangiye kiganiro rero murabona ko turi kumwe twese turaba star babonetse muri filime ya kera kandi twa tugeze muri Xlarge kugira ngo turebe ko ikiganiro cyacu cyagenda neza. Ari hagati aho ibyo bavuze byose mbikiye amazi kandi mbibonye ko ari zero. Ntacyo ntakidakorwa mu biganiro igize nabi. Ngomba gukora iki? Ngomba kubona icyakuzanye.
uko bikose rero rareba ko turi kumwe na Nzovu mu mwanya Muzee Kevin usibye ko filme ejo twakinye irimo Kevin Kevin yari hene twayikoreye anniversaire na nubu yo filme nabwo yari yasohoka neza ariko ubu ya ni umusaza w'ihene none ah niburaya abashaka ko witwa ngo witwa Andrea ukaba witwa Gustave Gustave yango nayi Burundi ariko ngo yarashashe simbizi no ubizi na mara iri sinamenya ariko hari abantu bigeze kuvuga ngo ntawe uzi nyombya kuyomba mu mureka yombe okay niba rero Gustave twari ni nyombya nyine niba twari nyene ni mikrofone umenye kuri kwikoresha na Muzekeve rero n'uyihariye niba rero ubavuze ngo Muzekeve Kevin akaba ari umusozi wa Iburayi Kevin akaba ari umujende nkanje yari amatotoro nangwe ibindi bakabita Kevin ibyo ngibyo ni amazina y'abazungu bazana reka kanyoma mbere yuko dukomeza ndashaka ari aragastore numvishe Nzovu ari kuvuga mu kanya kukuntu baziranye oya ntago mbeshya urabona koko Muzekeve twarakinanye muri za filime za mbere niwe yitwaga ndayibuka yitwaga Gasega yitanwaga na yambwa yabaga iwanyu kera ntambwa ntago tuyetse Gasega se sizina ry'imbwa Gasega na kabwa gato nangwa ni katigeze kabyibuka kuki ko ndeba ari mukuru akuze kuki ah nibyo koko agomba kumwita Musega nibyo koko twatangiye Musega rwose urabona Muzekeve ukuntu ubwo muheruka ni nacyo giye muherukira kuko icyo gihe twari tuvuye mu itabaro nyina wa Nyagahene yitabye imana muri iruhuko ridashira tuvuyeyo twari tuvuye mu kiriyo turazamuka icyo gihe nabaga igikondo gutya ntabwo ntinda turazamuka ndamwe nayo reka tunyure ahantu nkugura agacupa tujyana bita Sodoma nkuguriye narakuguriye icyo gihe ndakugura maze kukugurira tuzamukano mu gahegeni tuzamutse mu gahegeni duhura n'umugabo ari wasinze neza twari tugeze ku muryango aho uwo mugabo aho aba ubwo mbwa tubonye aratubwira ati mwabaga muvuye kunyeretera umugore ndabafashe muvuye kunsambanira umugore ariko nibyo koko niyo mwari nibyo oya ntabwo twari tuvuye ku mugore wa mugabo nuko twari tuhanyuze gutya noneho umugabo aratwatakaye yasinze ngiye kubona mbona mfashe wa kajwi ngafashe gucyarangiza ubwo noneho Muzekeve yahise yirukanka aha ndi mu makuba arirukanka bye atinya ko umugabo agiye kumukubita umugabo aransigarana nsigaramo musobanurira n'abandi bantu barahagera baravuga iki Nzovu iryo kosa najya arikora ntabwo ibyo ntabwo yakurongorera umugore mwene mukirombo umugabo arandekura amaze akundekura uyu yari ahantu yayihishe gatoya aba aramanutse ngo buriya Nzovu ngo impamvu naguteye bagufashe kuriya ngo nari ndi kureba abantu igishinga cy'amabuye kiri vuga urangize tumaze kureba isura yawe yonyine aravuga cyane reka ngwire Muzekeve natubwire impamvu yamutaye mu makuba Muzekeve yitwa Ngundabanyanga izina ry'abatinga niyo yayo ariko se umuntu yakora icyaha mugafatanya guhanwa urwango ni njye wakoze icyaha ni wowe wakoze icyaha kuko ni wowe bafashe ishingo Yesa kuki biragaragara isura nuko gususa na kaburimbo ubwo abantu b'inzobe bige badukomye hano bagadukoma hano kujije biragaragara ko inzobe bayikubise ariko uretse urutomati naho ngewe se uretse kaburimbo Nzovu ya ntabwo apfa kubimenya wakubiswe izinishi none se wagiye mu mwanya wa araje avugira kuri imwe wagiye mu mwanya wa wayaka ko yakari wishwe n'amahira akaba afite ishushanyo wowe ibi ni ibiki ndakumva koko uyu yarongoye umugore w'abandi umva nawe kandi baramutaye wakajwiga urumva yaramukubitiye icyo ni ikimenyetso ariko Nzovu afite ingeso y'ubushyura mpamvamva ntureba ko n'ijisho bari kuyemo none se aka kaboko ni umweyo uri kugenda unanuka biragaragara ko uri umusambanyi ariko ushaka abagore ukaba umaze kwikuramo imbwa yiruka ntabwo ugiye kwivuga mu izina ariko nshatse nayivuga ni sida ugiye kuzavanamo sida asiganwa nzi ko abaye umuganga wampimye ko mfite sida yageze ku gikanu dore aho tuyirebera anjye namweke narya kuryarangiye ikibazo ni iki wazazanye kakanu gapima sida ukadupima hano mu kiganiro ni muganga se
asha kubikora ni ariko se ibyo bita tester sipima sida kubera yitwa tester kakano gapima tester tester igapima tester ni uga tester ipima shanyaraza igapima miriro ipima na none bashaka kushya tester hano bakamenya kwirwaye nangwa ni test test muzekeve karame karame umuzi gute kanyomya se hey niyo nyomya nyini hori yomba yomba ngo baramunize ngo yagiye kurongora abagore babandi naoze musekana ngo mwarajyanye bamubwira iyo umubwira iyo umubwira ko bamukuye amenyo kubera ingume yagiye gupfumba abagore babandi ikibuga kindege ni mu bugesera ariko rwose ishiga ryasetse uruye ubona ufita ngaha nangwa na dorenzo barari ari gasimuri yese kwari nyinya y'imfura nk'umwana uvuka inyanza aramuzeke bigibyo nibiki babiri mu mufuka ko mbona imifuka ibyo ngari prudence have sigaho ngari prudence ahubwo ashaka kugenda n'ibindi have sigaho bishogoshogo oya hari umugabo ugenderaho bya bitabi by'ibibabi nta umugabo ugenderaho uziko kera tukibonana ngo tugitangira filime wajyaga hanze ukibeta ukagenda ukanwa ibishogoshogo ibintu zayo ibitabi tabi inkorora wayumvise wanza ngo nzavurwa sita sita aho iri nkorora wayumvise inkorora inkorora niba atari bya bitabi naho mwagiye sodoma muzakuri mwayirukari se wenda muzeke bya tubwire umunsi wa mbere nkuru umugi byagenze nkuru umugi turashize oya uretse ko nyine nyine nta burabanzi oya byakugendekeye gute nkuru umugi se nabaho sindabona nuko rusa uretse kubona icupa gusa cyangwa nkabona nk'akanyombyi uba warusomyeho igihe gituye mu nzira cyangwa ibyo bavuze barashaka gukora icyo bita analyse barashaka kureba ngo barebe neza neza ukuntu umuntu aba ateye n'ukuntu ashyira imeze none iryo jisho bajugunyemo ubugoro iri se iri ngiri ni ukubera inyuguti nyinshi nagiye nsoma ureba nk'imbeba ishaje se ubwo ni ibiki nk'ibitabo byinshi nagiye nsoma wibuye Je suis intellectuel, tout le temps. Il y avait un bourgogne circulaire. Ah oui. On m'a dit qu'il est. Il est. Muri cyaje urije amasede yego ra YouTube warajye wajyana ku domato YouTube yarabirangije ukene bwaraje ndurukwasa Burundi no mu Bugande no muri Kenya nubugiye kongera gusubirayo ibugande na ni Burundi nta kibazo bazakwakira niba nta amasede uzacuruze uvuga yitu ujyana Sodoma yose yashiriye Sodoma uzajya gukora iki ko n'amasede ni kuko iki nabura nkora iki nk'igiki nk'igiki nasa abagiye bose bagiye gukora iki ushobora no kuzajya gucuruza indagara z'indundi ariko wanahinga hari umuntu mugufi wahinga se nk'iyo wagiye kugufotora nka pasiporo naguzamo wese oya bageze hano bigenda gutubwa icyo gihe ufotora aca bugufi cyangwa bakaguzamura kuri oya nuko gusa bafotoye niyo foto bakayishyira no mu nzu uzanye uruhinja rwavutse uwo munsi rwararurira ibyo birumvikana nongeranyije n'uruhinja oya uruhinja rubonye ifoto yawe ifoto ni ikizi nikwibaza urabona pasiporo bayifotora ari igice none se nzovu iyo bagiye kuyifotora pasiporo kubera agahanga kanini amatwi ntagaragara kandi bagomba kugaragaza amatwi isura yose none izi wagufotora ifoto kereka ugiye ugira urucya ukabuja gutya erega niko bigenda niko bimeze oya ko ndi iyo twicaye ku ntebe tureshya ubuse muransumba ubuse uyu ntitureshya nini ntebe yawe bayizamuye bayizamuye kurikira umunyamakuru burugumesitiri natubwire rero mu gifaransa tubwire mu gifaransa uburyo uvuze ngo wabayeho burugumesitiri ariko burugumesitiri ubu ngubu ni iki reka nkubwe burugumesitiri nabigiranya buriya burugumesitiri wa kera yayoboraga komine none komine nayijyanye n'umurenge none ahubwo hanyuma segiteri segiteri y'ubu se segiteri segiteri undi ni mu gifaransa niyo twita umurenge w'iki gihe komine urabona komine enda ushobora kuvuga ntabwo wavuga ngo ni akarere se
enda ikomine akarere bikaba akare kaba gafite imirenge none cyabavugaga sagite navuga komine yakira nayigiranye n'akarere Nanyo ubwo wumvise wabaye ahubwo burumese ahubwo nibuguru mwisekuru Uyiba nibuguru mwisekuru nangwa nawe ndubago Ariko se ndashaka urumije abantu umva azigi Faransa cyane ndashaka kutubwire mu Faransa ngo nakiki umutima Ariko inkororera twanduze Oya ikibazo ni kimwe Suracyangwa ibi ni Uyu nguyu yavuze ko ngo yabaye burumese kandi abahaye Nurugero ababwira inzego yagiye anyuramo Oya tubwire mu gifaransa umuntu ashaka kuvuga ngo nakice umutindi ngo nakice umutindi mu gifaransa mu gifaransa inkumu burugo nk'inyige wabaye ubuguru mu isekuru burugumete byo nikubeshyerwa unyumvira se nzovu yababeshye nzovu yababeshye rwose ntago niganya nawe udufashe mu gifaransa muzeke be uzi gifaransa wowe turakwizera ahubwo kanyombya niwe kizi ahubwo sinzi impamvu atanakivuga nandubwo mwagereranya Kanyombya se les animaux malades de la peste il ne mourait pas tous mais tous étaient frappés kuko indwara imufite ndabona imitwe imeze kimwe hari umutwe ronde buretse mbaze ngubwira hari umutwe ukabura ronde ronde tuvuga nk'igi ukuntu igira imeze ariko twajya kureba nkasanga umutwe wanyu umeze nk'akaro ibi ni ibi nubwo ngo wowe uyu mutwe ni wa PFC ni wa Rayon Sport ni wa Rayon Sport journaliste yatsinze ni bya kile tete vide ngo ni vide ubwo kumbizoka kabisa rwose mu mutwe we ni vide ntaki iyo pe ni muri sare nta kintu kimwe okay la tete vide la tete vide ubwo kumbizoka kumbi ama vide ngo na amafaranga ufite ase undi waze yatse ko nanyagaye ni yabatijwe yaretse dunda ubwonko ne watse ira dunda ubwonko nyagaye ni yarabatijwe Nago heruka ka. Yagaye nasigagenda na Bibiliya. Ei tundu bwongo sha igura 200. Urayimo da. Urayimo. Mustari tuzi kuba. Kandi turi Musanze yari betaga. Oya niko bameze. Akagenda kanwa iki akanwa kagwa kagaruka. Ubasigaye yarageze kuri dundu bwongo. None si banawo. Hari nyagaye nari we bose baranwa. Ariko nta ubuzi nyombya kuyomba. Mukanya ravuga ko ndi numurozi. Uza nibyo wikirira bizi kandi usa nawe kuko nakubwiye uyu nguyu yahuye ahuye kubwire wowe uhuye n'injangwe zakwiruka utekereza umuntu utinye injangwe itinye nubwo uyu nguyu impinja zimubonye koko uruhinja rukamubona ati dore genda wakira uruhinja ntabwo rwarira naze kanyombya we ni ikintu yatera abana nabo bakirukanka n'iki kanyo tuvugisha ntukishyira heza sibyo babona ziramutse zibonye ibyo bihanga byo amenyo yarashizemo oya iteka inyama zimubonye zimwumvise ziri mu nkono ziratogosa eh kugira ngo zishye zishye neza zi ndebe ko nazishye afite ubumuga nka nyina wa mpogo ziko nzovu yageze ku kinye ku gice cy'ikinyeja eh birashoboka imyaka uziko afite imyaka senkane senkane eh akaba yarabayeho niba warize ndumva ngo warize niba ubivuze ngo warize ubu tuwe mu kinyejana kihe niba cyakangahe uri intera amabuye simbizi je suis intellect oye reka tumubaze ntabwo ndi intera amabuye uri intera amabuye nawe reka ngwire wari ubivuze ko afite imyaka senkane harya wowe ufite ingahe jewe ibaze umuntu wabaye burugumetiri cyakubwa kayibanda eh uno nonta kuruta yawe iyi urwagwa yirwagwa muyongereho yirwagwa uyongere kuko ariko tuvuga ibintu biri serie none kubera icyo abantu bakinye filime kera abantu mwatangiye kera ari filime yindi nkuzi wo witwa nimba ari shuni yagenze gute ubu abantu bari muri diaspora bazi ko mwakize mufite ama etage muri Kigali byagenze bite n'umusarani nawe ariko rero ariko yarubatse journaliste wari yarubatse agane eh umuhungu yaramwubakiye nuzi ko yabyaye umupadiri ubu yamaze guhabwa ubupadiri na satani irabyara ariko yabyaye umupadiri yubatse agane ikaramo eh ahantu ugeze kuri Nyabarongo ujya gukata ugana kuri rubu ubagiye kuvuga ko ndarana n'ingona eh ubagiye kuvuga ko ndarana n'ingona ahubwo niho kodesha naho ubundi journaliste uti kuki ntacyo mugira kandi abantu eh ubuse nabagite mujisho baragafasha oya arabajije yari oya aba nabanyuma urya rero aba nabanyuma filime filime bakiri filime bakiri ngo yagutanze ku cya filime cyane rwose
cyane mpa mikoro mbivuge nagukorera recruitment ndakurekutinga naramuza yakoze cyo kwebyo burya burya muzeke veyaje mbere ya kanyo bose bose muri iki gihugu wapi wakina gahinga kanyo ndo kunaba muyebera ngo ni wandi utangiza pioneer wakine kwandi urugero ibyo ibyo yakinyemeka mbikubwire uyu umva yakambikubwe twabizi uyu ntago yadutsanze gukina muri sinema nyarwanda igaragaza amashusho uyu ibintu yabanjemo bwa mbere ni ibyanyaga kundamutsa bya bindi bya audio byacaga kuri radio eh ariko kwangwa mu mashusho ni twebwe twata kanyombyo ni wari twaramutanze nyuma yakiye kwa Mbonima Silas niyo yakiye nyuma kandi nabwo yagiye gukinayo twebwe twatangiye gukina haranira kubaho rwose biranunguye kabisa uziko buriya kuriya yicecekera atajya avuga sawa manipo natubwire filime ya mbere yakinye igaragaza amashusho yakiye muhe mwaka yitwaga ngo iki sawa murakoze cyane yitubwire filime ya mbere ni filme muribuka twibuka ibiki tubwire izina rya nyuma ya genocide yitwiye ubwo hari mu 1990 haje iki cyago sida sida ministere y'ubuzima minisante niko bayitaga yasohoye filme yigishaga abanyarwanda cyane abanyeshuri reka tubimenye gukumira indwara ya sida nibwo ministere minisante iyo filime wayikinyemo nayiki igaragaza amashusho icyo giye nzovu yari akiri mu cyane ndu umucuruzi rwose igaragaza ari wa arabeshya si wa kinye wowe wakinye urwaye sida cyane rwose nubundi nyanduza n'abanyeshuri nyanduza n'abanyeshuri cece kayo filime yasohoye mu mwaka yasohotse mu mwaka yasohotse mu mwaka katurebe turamufata yasohotse mu mwaka umfata wiki se turagufata yasohotse mu mwaka turebe na igihumbi kimwe magana cyenda nk'amafaranga nta bwenge si hafi aho se igihumbi kimwe magana cyenda 97 ubwo ni ubeshya oya icyo gihe nta filime ujye muri minisante barayikwereka ujye kuri centre de sante iyo ari yo yose mwakinaga ikinamico filime yasohotse itandukanya filime ivuga sida no kurwanya itungo ni ya Cher Habyarimana na mbere bari bafite indi filime bitaga yanyuraga kuri televiziyo y'u Rwanda yanyuka itanyuza kuri televiziyo y'u Rwanda yari Public yanyuraga kuri televiziyo y'u Rwanda Public se zenguruka mu gihugu yari amakinamico kinamico nazizaziza buji mubiga awe ababwije abahere oya fata ku munwa urumva abaye ukuri Okay, reka nkwire uniyongeye gukorera nyabuna iyo sida yawe burya imvugo niyo ngiro umva akari ake muri ke rero reka nkwire wose wavuga ko bariya bakoraga iki tuza witwa uriya mugore yitwa nde uwe mugore kankwanzi ntabwo uzi ko bakoraga kuri televiziyo bagakora ikinamico hamwe na wa mugabo wapfuye wa wundi wari utuye hariya yitwa nde wa wundi ufite wari ufite wapfuye wari ufite ahubwo hari undi muntu wabaga uba hano duseke bitaga ntuza oya ni andi banyuzaga kuri televiziyo harimo umugabo wambaraga ijipo nayo turi kugimbaga uyu ari ababwiye ko muri 97 basohoye nayo yigisha ikangurira abantu ni uko namwe mwasohoye ya ibintu nta filime nimwe yigeze isohoka 97 nta filime yari iriho icyo gihe wose waruri 97 nakoraga ikiboyi hano mu nyakabanda hore mu kapiteni 97 kandi na mbere aho narabagana i Kigali mubwire ko nakoraga ikiboyi nkore mu kapiteni hano bita mu nyakabanda nuburanuka nk'ababoye ibintu z'abagera ntabwo uri babubu watekaga ibishyimbo n'imyotsi n'imyotsi narenze enza guteka kanyombya n'inkwi n'imyotsi byose n'ubundi uracyana ku mwotsi ariko icyo ngubwiye uyu nguyu ariko yatubeshye muhereke yakoze ntabwo yari audio visuel ntabwo ari amashusho ntabwo yagaragaraga ariko bakoraga ikinamico mwakoraga ikinamico ni ikinamico cyangwa ni filime ni ikinamico amakinamico ni filime ntabwo yagaragaraga yajyaga kuri CD ari ya filime ya Mukesha Batware wigeze uyigaragaramo ntayo akini hene nangwa nawe ya mukesha batware akinisha ihene dismas ahubwo iyo filime ivuga nayo ikinanye na dismas ntabwo wari urimo turabizi tujye kwizana mugende mwiza iriya sinzi ukuntu bayi witwaga nde ngo ntabyazi umva nitwaga nyamwanga nyamwanda ya ntabwo nta kamwanga ntabyo uze ko yatangiye filime visuelle audio visuelle
mbere yanyu ikintu cyatari kirimo niki ikintu cyatari gihari nuko tuziko tugeze ku kiciro cyo gukora filme mu Rwanda twakoze casting dukoze casting turareba dusanga filme za Cameroon zigomba gukiramo abantu nka Nzovu nyina wa Mbogo bagakiramo nyine aba bantu ba bacitse bo bagufi bashaka kurigita bajya mu butaka bagufi bashaka kurigita turamu castinga turamuza so bavuza amazina yabo yitwa Nzovu yego nundi nyina Mbogo ariko wowe none abantu bagufi babiri nawe twamuhe birere twamaze kumuzana tumuhiki tumaye filme yavuye buniza mu kinamico ya yabakankwanzi nibindi indesaga gasega nkimbwa nyesaga igaseka cha filme yabaye ubwango ruya mujama ariko yabatanze muri indaso biga ngubaze rero narimbajije tujye kuvuga impara yaririmbaga muri audio visuel bakabo urumva audio visuel nyine audio na video bakababona ariko uyu yagaragaye watubwira aho wagaragaye kandi nkubwira ko ndi muri minisante nta minisante minisante ntabwo yigeze ikora filme namba ariko reka dusubire inyuma tubwire amafaranga minisante yaguhembye icyo gihe angana gute icyo gihe amafaranga reka agiye kubeshya mvuge umubare wayo se mbabwire umubare wayo na satani tumenye ese filime kuva kera zari zirimo amafaranga ok ni ukuvuga yari filime ndende ariko irangira ni nanjye wari ufite role principal n'umukobwa bita Nyirasesabayore Françoise utuye hano igikondo bamwitaga Nyirasesabayore cyo ataboneka kandi ari umukobwa bari babiri ubu ni umukecuru wowe se kutashaje yari mukuru kukuruta oya jewe nditegeka warategeka afite umugabo w'umutegeka reka journaliste les deux role principal lole bari bafite les deux role principal uve avuze les deux role principal igifaransa bakineyeho kirakamye bakineyeho uyu igifaransa cye ni bya bindi yatoraguri muri Zaire ubwo yabaga muri Congo ari munsi aba bantu aho makuru ari ndamubwiye mwuka byari mwagerageje ukakwereka umuntu yari yandikiwe 225 2025 200 icupa rya primus ryaguraga ngahe icyo gihe ryaguraga ngahe none urabeshye yo papa 200 erega mwe muri niha icyo gihe sinariguriraga mwaguriraga bye nyine wowe ura ntawe urabyumva none se wariguriraga wowe wariguriraga umuntu w'umuboyi icyo gihe uzamfana nawe mbwaga nawe mbwaga 2007 bya bifite agaciro nka nagavura 7 wari kiboye aratubeshye nakoraga umukapiteni wari uvuye i Burundi wayoboraga gereza 1930 kumbe na 7 biri kiriya gihe yari menshi nkeka nari nze guteka ngewe cyangwa 7 Cosmos habaga buwate ntajya nze guteka kanyo sinagutekeye umuceri mu nkoko ngewe untekera ngutekera nyine ku izina rya Yesu kuko natekeye kuko ikiganiro kijemo kubeshya umwe ko natekeye abaministri 2020 nta n'inkweto n'izi nkweto nazo zimeze nk'iza kayibanda ubwo ni kubwiye turavuga wakoraga 7 yambaye iPhone ya 20 izi nkweto ni za rezida zakarekare ibi ni ukutubeshya mureke ikiganiro tuvugisha ukuri ndakubwiye filime icyo gihe ntabwo filime yari yakagize kuyigaragaza ntabwo ari muzekeve vuga ngo ndabanyanga niko yitwa kuki batigeze batera imbere bigaragara ariko gutera imbere uvuga ni ugutera imbere umuntu wawe mbwa D25 kuri filime imwe cyaguraga amafaranga 25 nibyo inzoka zirimo kuguruka gutya nibyo zaririre mu kagarama nibyo muzekeve we yajyaga kuri primus na 200 nawe nyumvira se 225 arabishye na minisitiri w'icyo gihe ntiyahembwaga ha noneho kuko ubwo twayizengurukije igihugu amashuri yose yo mu Rwanda uratubeshye twajyaga muri buri kigo yaheze iyo filime ariko noneho misiyo baduhaga amafaranga 70,000 ku munsi uko ukinnye 7,000 imodoka ariya
projet CIDC ubwo ni ya ministante none tugiye gukina filme batanga amakategori tujya muri kategori ya mbere kuko nge ni uwo mukobwa nitwe twari dufite role principal role noneho role noneho batwandikira 225 ayo mafaranga yakumariye iki ko mbona nanu kugeza ndacyari kumwe nawe nanubu kina filme kugurukweto rushwanyutse gutya wambaye koko akumariye iki ni ayo 2022 ntabwo ni harimo imodoka nziza cyane icyo gihe harimo Toyota Hilux nziza ibumagara 2022 muri 97 nkibaza kugeza nasambugira nta nyiwaguze wari umusinzi wari igiki oya nje ndibaza urya ngo biracyakurikirana oya uravuga ubusa wowe nari ngiye kukwita igicucu buri kivuga nari ngiye kukwita igicucu oya ntabwo ari igicucu buri kivagundu kugeza ubu uri kivagundu icyo ntazi ubu ngubu ibi ni ibiki ariko se mba mu bukode nkawe ngo ni style mba mu bukode nkawe dore ukwezi kwashize mba mu bukode nkawe ubukode mu bukode oya rubatse icyo utazi ndagufinze mu kirundi utabana baparitse imodoka ku irembo ryawe uzinzabamo yes nubwo abana ikodesha ko ninzu nziza irimo amakaro imeze neza nawe nuko oya nawe nuko ivuge tubigukuri oya nawe nuko kaza kanyobwamo n'abazungu ahubwo kubyara ni byiza yaba ejo bundi mushiki wacu ngo nifate imwe ari sigemo nimwe ni amiragu yano none ni kuvuga ngo umva se yaba kubyara ni byiza burya ngo ingurube ingurube ibyaye ntiribwa nimbwa ingurube ariko tugiye kuvuga ariko se umukomo nubwo wasanaye nubwo wasana ingurube ariko ingurube ibyaye ntabwo irimbwa nimbwa ni kuvuga ngo yaba utarabyaraga padiri ntanze ubu ufite n'imama are ntayo ese muzeke bafite umwana w'umupadiri sha kanyo ari kwigira ubupadiri ariko ntabwo ari abapadiri eh ure kanyombya koko oya nta wibuza kuyomba muyere kiyombe rwose kuyombere tukubwiza ukuri ehe ariko se ubu urabona izi nkweto nambaye nubwo buceke bw'ubukweto wambaye zifite agaciro n'izihe mwana zishwanyutse koko urayireba ariko zimeze nk'iza pirato urayireba ariko nshimye ko wavuze ngo ninde ngo wahoze uzambaye wagira ngo ni za perode wagira ngo ni za perode niba wibaye urayireba padiri perode musenyeri perode muri 2020 tugiye kubona tubona aba bajyamo babaye basitari niba yabo irasohoka aranira kubaho itinga mu gihugu bakorera amafaranga kweri kweri duhere kuri wowe none wakoreye angahe yewe wahembwaga gute yarongwe mu mugore buretse akambwa ari amafaranga koko byara mu mwana oya disubira imbere gatoya aya reka nkubwire sivyo nubwo umugabo atubeshye ngo yahembwaga 2020 mani bo ngenda kubyiza ukuri dukini yo filime nandi kumwe na kanyombye iyo filime yari igizwe n'ibitabo bitatu igitabo kimwe baduhaga 30,000 iriya filime twakiye umwaka wose Shaire Habyarimana yaduhaga 90,000 ntabyo nabonye ureko mu mwaka ntabyo nabonye 30 ariko yayaduha yagwaga 30,000 urabishye ni 30 igitabo twagikoze umwaka kaguha 90,000 iriya filime twakiye umwaka wose ariko uyu ngo avuze ukuntu ngo yahembwaga 2020 kandi ngo yakembere yacu twebwe duhembwa 90,000 mu mwaka kuki twebwe tutahembwa amafaranga angana nk'ayawe sadupa n'igikorwa kandi iriya filime twakinaga yari ya minisiteri yeye kurwanya igituntu na sida natwe Shaire Habyarimana ni icyaka yabonye muri minisiteri ya y'ubuzima sibyo minisiteri y'ubuzima yitwaga gute bayitaga CNRS iriya filime yari ya CNRS sibyo noneho twari duhembwa 90,000 mu Rwanda nta senerafu yigeze ibaho oya ni senerafu buretse senerafu ntabwo nigeze nyibona senerafu ariko reka ujye gutinya nzovu nibyo ndamutinya ukanyonza gutinya uraninyigize senerafu ntabwo yabaye ndamutinya se ndanyomoza ibintu bibi ndamutinya ureze kanyombya uri aravuga ko mwahembwaga 90,000 ku mwaka ukabihakana kandi ariwe wamurekirise bo kandi ni nawe wavuze ati byamumariye icyo nguyu igihe 2029
yagomba kuba afite isambu kaske twakiye 2006 afite imodoka ariko umuntu afite uburenganzira ku mafaranga ye niba yarajyaga mu kabari no bw'umushinzi sava yasohokiraga mu mahoteli akari ahabaga akabari we yagomba gufa wajyaga mu mpara ayo mafaranga yanywere wapfa ayo ku Burundi biliyoni zize ku 10 wayajyanye ngo Sodoma mu ndazi ngenza oya nzakubyiza ukuri amwe barayanyibye twavaga ibundi mfite nk'100,000 ngenza avugisha ukuri nkagenda nkikubita ituru indazi kansaka ituru ntabwo ari ituru y'umucanga urabona ituru y'umucanga ngo akore ibyo ngibyo ngo yubake inzu iyo turu ndashaka kumenya ituru nubake inzu se ko nahembwaga 90,000 ku mwaka nabahembwaga 120,000 ntanze wubatse icyo gihe ibyo byibyo ibigoryi bibaho se ibigoryi inzu se inzu aya reka musoze ngo afite imiryango itanu uyikesha kubyara neza ya padiri nanjye abana banjye barimo gukora nanjye bazanyubakira ubushize kugera guza agatenge k'umugore aratitira navuga ni wititira urataha ntacyo ni turaye reka Kanyombya atubwire wewe wabonaga ngahe Kanyombya ngewe ntayo nzi ayo nkorera nayo ubu ngubu ejo bundi narakoze maze gukora unureba ko turi gukora nka interview turakora ikiganiro rero tubonamo amafaranga oya wibikwepe nta modoka naguze kubera inzara nkayigurisha waguze imodoka ni moto na moto akamoto ndakibuka bagateje muri cyamuna mu byuma bya karabo yabuze ibyo yishyura iki inzu se inzoga z'ubuntu ngo ayishyure ngaho mu bwiri cyane ni aravuga ibyo yabonye yewe muzajya mu bayishyura wajyaga mu Burundi ngo kureho 300,000 ukagaruka mu Rwanda y'amarundi 300,000 ntabwo nazikurema ni burambeshye 300,000 ngiye nakoraga nk'100,000 nakoraga amarundi nka 200,000 nashya amanyarwanda ndabikaba nk'100,000 n'ibihumbi bingahe sibyo ariko nayo ari menshi sibyo ako uribuka ubwa mbere uzana nk'100,000 bingahe wigeze unyura iwawe bayanyibiye ntajya no mu rugo yabaye umustari turabizi Nzovu amaze kuba umustari ndashaka kutubwira filime amafaranga yaguhaye ibyo ngiye kubwira Nzovu amaze kuba umustari icyo nzi cyo yavanyemo umugore nkuko twabaye umugore mwiza bashatse kuvanamo abagore nka umugore urusha uri ubwiza agashango urumva se bavanyemo abagore samusura avanamo umugore turanamutwerera mukarujanga avanamo abagabo babiri yaramufite yaramukwepye hari uwo yavanye mu gashyekiro wacuruzaga uyu arya botike yiwe abwo yega we yaba uriya mugore mu gashyekiro mugufi ureshya nka nzu ya botike wa mizi wamuririye botike yari afite ugenda uti wambaye inkweto zawe wasigaye acuruza inyanya uri indaya turakuzi yaba se ari inzoka y'indaya inzoka warwara inzoka utariye ufite urushwima umugore mu gashyakiro mwapfuye iki iri koti warivanyeye bari guze muri caguwa niba ari koti ishati ni koti ishati bari guze muri caguwa za shati zimeze nka za burugumesitiri ba kera wambaraga nibyo bijya kuba ari iyapani kandi nayo yabaye burugumesitiri ariko ifite agaciro agaciro barayimukuburiye iyi ngiyi ni sitiri minisitiri ibi ni iby'abasitari iki ni ipantaro n'ibihumbi icumi reba ipantaro reba inkweto ayifose iPhone icyongereza abari mu bwongereza mumbabarire mwahoreza abari iPhone Air Force ni iPhone mukomeze ikiganiro singana n'Akanyombya watinye kuvuga uko mwitwa ariko se inkweto ipima santimetero reka mbanze nkubaze iyi nkweto nese wishyize ku gaciro niyo yarambura abantu bazatubwira ihenze inkweto bayita rambura inkweto bayita Florentine ariko barahinduye hari indi bitaga ngo DH urayibuka kera de ni mu gihe iri icyo byasobanuraga kera byabaga ari izihe nyuguti ngo ni de de ha na che gutya ngo ni de hashi de ariko iyi ngiyi imeze nk'iyi niyo abapadiri byavugaga amagambo ya kera cyangwa se ushaka ko ufite n'umubikira wabyaye akaba ari kugura izi nkweto wabyaye nuko reka tubanze tubwire ku ihashi yari de hashi ni udukweto twa kera mbere ya jenoside twari turiho hariho inyuguti ya de ha na ha gutya na ce twari dukwete niba twaravuga mu bushinwa niba twaravuga noneho mu magambo arambuye twasohoka izi ni metero ariko sha ni metero burya koko ikimuga gisekura ujya uransomba haguruka haguruka ariko hagarara sha hagarara hagarara ubusunsumbya santimetero zingahe sha
ubundesha na ikibuga nanjye mugara ikibuga cyewe no oya kimuga cyasetse urujyo koko mureshya bareshya neri komputeri bigaragara mwese muri aba kuri bivuze ngo ko muri ibikwerere nago naba nago twese turakuze da ibikurina ngo oya ibikwerere yaragiye kuvuga ngo turi ibikwerere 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 ni ibikwerere kanyombya nuturuta inge turi gasubira igakurikira nge nkakurikira aba bose baranduta mu myaka ibikwerere byagiye filime kuva kera ni ibi ngibi hari nabandi hari nabandi hari nabandi abandi benshi ndenzovu kuki akarere ka Nyaruguru kabarizwa mu majyepfo mu majyepfo nyine barabihuje barabihuje ubwo nagace kahoze ari Gikongoro nakubajije kubera iki ari Nyaruguru kakaboneka mu majyepfo nuko kayoborwa na guverineri umwe nyine guverineri w'amajyepfo hose na hari hose arahakora sibyo guhera za Gitarama ukazamuka hehe n'ese ibyo ndi kukubaza nawe ndi kubaza kubera icyo akarere ka Nyaruguru Nyaruguru kabarizwa mu majyepfo nyine hari amakomini nubwo intara ni yari yabarinda amajyepfo hanyuma ni gute akarere kari muri iyo ntara y'amajyepfo kaba Nyaruguru nuko yari Nyaruguru ndi nka yandirimo Nyaruguririya yari yabarinda abana barinda nkaba ngabo na barinda ngwe nkingwe nkifi ubwo se muramushubije nango turamusubiza nga usubiza wowe reka nkubwire nyine batubwiye kubwe mu mutwe yari sare umva nyeka nkubwire ngo ndi sare uzimpamvu se urabona mbere mbere bajya guhuza uturere n'ibiki cyangwa kuvuga ngo ibyari amaprefegitura bibyaye enda tuvuge bakaba ngo yari prefegitura ya Gitarama prefegitura ya Butare prefegitura ya Gikongo nyine babishyize mu majyepfo byose n'ibyo byari ahitwa Nyaruguru handi akajya mu majyaruguru nangwa akitwa mu Nyaruguru za Kibiho muri Nyaruguru ariko biri y'amajyepfo kubera iki? Icyo kibazo rero. Oya cyakunaniye. Nimba cyane ne. Cyakunaniye. Nakanyumya nagisubiza. Yego. Ya ntiti. Initi. Kanyambya ni initi. Kanyambya afite afite diplome yavanye ikinsha sa. Voilà. Akigano. Ebute. Afite diplome y'ubuganga. Afite diplome y'ubwarimo. Afite diplome mu byerekeye umutekano icyo mbuze ni iki mbuze permis de conduire ariko nzajya kwigira ejo bundi nzimodoka kandi muri mwe kandi wasanga nta n'umuzi imodoka ngiyemo twenda yise nawe nzovu wagushye imodoka amaguru yafata yazajya kuri accelerateur ryari kubera iki se ngiye nigeze kuyitwara oya uzaya kigayo nakoze na ndashaka kubaza natwaye imodoka warabivuze ariko ndashaka kubaza fizikare uko tukubona imiterere no kumeze uravuze ngo ndi ntiti nabyo narize koko ibyo uvuze ntabwo ari kubeshya ariko noneho ugiye gufata accelerateur ureba imbere gutya twakwishyira ku ntebe wagira utya ubuse ntabwo akora accident ikibazo reka mbikubwe ikibazo n'aka kaguru kanjye gashyamo amburiyaje kandi buraje ujye kwifatweza n'ushyiramo vitesi ya mbere no kwicara ku ntebe ntabwo kaguru kari kugira ariko hanyuma twesaje automatique nta bintu bya mburiyaje vitesi yijyanamo ikagita wowe icyo ucungana nacyo ni feri yonyine sibyo cyangwa ugacungana n'iki n'umuriro ubundi vitesi aka kaguru gashyiramo uragakandagiye ugaheza ambriage ugahita ujya muri vitesse ariko nimba utwe izi modoka za automatique ukandagira gutyo ugafata ambriage ugafata kandi nanone ngiye imodokari nimba ngiye guhaguruka imodoka buri wese umushoferi umva nyine ahagurukira muri vitesse ya mbere iyo nshyizemo iyo nkandagiye gutya ambriage nkakubita rimwe no nkahita mfata umuntu nkagenda ndekura buke buke imodoka ya mbere kugira ngo amare imodoka z'abandi yatwara iki kekashi ushatse kwatsa umuriro bise ibyo avuga buri umuntu ariko bamuhaye imodoka iyo ababana n'ubumuga bugufi ariko yumvikana none se waba ikintu nk'iki ngicyo wagiye imodoka ngo akajya munsi ikintu nk'iki ngiki nari n'ubundi suri uraka kandi baragufunga bavuga banyanahe uratuka umuntu muzima ngo ikintu nk'iki ngiki uri muzima ndi muzima nyine muzima nta byazi ni injiji rwose ni injiji ese yabayeho ku ngoma ya kera byo ndabizi muhe muhe ntuze niyo twara muhe ikintu nzi gutwara ingorofani
ni ikintu bita umutumba eh afite cyangwa ibyo wabo umutumba uragenda kurusha igare kera twagenderaga ku mitumba ukawukata ako bwo ni nko muri 40 na kangahe avuka ubwo nabakira bakira ba 40 n'ubwo yarigeze ku ruhinja kuminja zibeshyerwa ubwo yigeze ku ruhinja jamais jamais satani aradushotsaho ntago navutse unoze ugenda ku mutumba wari wangana gute nari mukuru narigaga muri primaire atinye kubivuga ngo kujya ngo notemenye havuka reka mvuge ikintu yatwaraga urabeshya ntago ari umutumba kuko imitumba ni wacu mu nduga mu majyepfo umutumba twarawufataga tukawushyana gutya ukawumanukaho abwo we watwaga icyo bitaga igitogotogo iwanyu ibyo byahabaga bitwaye imifuka inga y'ibirayi ibijuduko nibyo byiwabo ibitogotogo ibitogotogo uko bavuga mbese babyita ngo iki igihwerahwere ariko wa mugani wa shobuja kanyombya uwaguha imodoka nindi ahubwo se waguha wowe icyo gitogotogo cyangwa uwo mutumba n'indubu oya utwiraseho ngo noneho ngo nka demara ntabwo abeshye ngo nka giserera ari mu ruhengere ejo bundi turi mu karere ka majaruguru akaristo yambaye nta yayivaje amafaranga y'inzoga inzoga zarayiza yego ngo mwari twajyanye mu karere Kamusanze tugezeyo wowe na nzofu ubona ijugudu ngiye kubona mbona urashamadukiwe ushaka kwitemberaho biri wari wibukaga ubwana bwawe ariko tubwira ngo yagende ku kivovo bongo yako uraza kutubwira ngo uzikoga ijugudu uzikoga ijugudu ujya woga ariko uzikoga uzikugora icyo bita yigeza kijyamo igisenyi kiriwanyu noneho kiriwanyu iwacu nta kivu tugira mu majyepfo none ubusheshwa kogera muri piscine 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 yabaye kwese yigeze piscine ayivanye yanywa kabiraga nta mashusho wigeze ubona se muri interview ya King Jay ndimo noga ayiwe dore kuno yoga se yoga yoga none se urahamiriza se koga ni ukugira gutya we wowe wenda ubu bavuze ibintu bijyanye no koga urashaka tumenye nagari kubaza bisanzwe ubundi woga kangahe mu cyumweru buri gitondo ndakaraba ntabwo nsa n'intuza ipusi buri gitondo ndakaraba mubwira kwema inkweto ure kutiruka ngo ure turuka ndabizi vanamo inkweto zawe eki aha iyi ni mabuso se ariko se kuki ureme inkweto ureme inkweto se no kuzuba yambara umupira nawe uramuye mu kihano ntabwo ariko kujya muri yamba n'inkweto ava n'inkweto utangiye kubita ibintu cyane uramenye nuvanemo ukabyaraho mwereka kayobese akabikaye usurya mu gatuza dore umuntu woga buri gitondo ariko yari afite imbyiro igihe twakinaga yitwa ntuzambunda banyanga yarakosoye nonyumvira se umwana wari kwigira upadiri hee anaba barabizi azarangiza gihe kizi nigana nawe se ari muri Butaliyani byahise ko ari hano ku nyundo ariko se ari amaze kunyuza muvumbure ariko mugira amagambo ajya watubwiye ko umugore wawe yitwa nde muravuga ko umwana we Farazia sibyo umwana we amwubakira gute gihe atararangiza kanyomyegora bambarize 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 kanyu urabeshya ahubwo wabonye inzu uzi inzu akodesha bita ikarama imeze nk'umusarane umwana yamwokeye utatarangiza iseminari ataraba na firi babyita faratiri ariko frere faratiri abafaratiri baba batangiye guhe ngo babe padiri ayo mafaranga rero yamwubakiyemo aha urajya impaka z'ubusa yaratubwiye twari Musanze faratiri se baye mugaye ntibabura nk'ibiro barahembwa nibyo wihakana wihuma ariko nawe kera washakaga kuba umupadiri hari umupadiri mugufi asibura wa nabera ntabwo ashobora kubyemera burya rero reka mbwire umupadiri reka kujyana muri sosiyete rwose nabwo mwisuzugura sosiyete nk'umusirikare nk'umupolisi kuba padiri nk'umubikira ntabwo bigomba umuntu mugufi ntabwo ushobora kujyana umuntu uresha n'ishyiga ngo ajye kuba padiri wari wabona
Nabera wari wabona ureshya ni ntuzana. Kajya umunyaruko kuri altari ngo asome misa. Yeba eh. Nka pativan jiri nka soma. Ninambuga uyu mwana amaze gukura amaze kugira imyaka umwaka umwe. Ura mutavukanye. Eh oya, wa undi wa mbere uziko twaraje turamubwira tuti pole kabisa turamubwira tuti kabisa ni wonkwe. Ninambuga ari shimati ni wonkwe kabisa. Sero namaho wamubyaje we simuzi ziko ariko buri afite imyaka ingahe nibavuga ngo umwana wa kanyongeda ura mwana wa nyirambogo bamugushyizeho umugabo baba bakoranaga bya masidi mwari kumwe kandi urabizi bacuruzaga amasidi mugiye mutere igisenyi ehe ne uba kubizi noneho agiye konsa mu mwaka umwe yagombaga guhaguruka akajya ku meza kugira ngo yose umwana eh nakurira meza nasina Eh kuko abana babo ni barebare. Eh baba barebare bakabasumba mara kwasumba ibere naryo kugyango ibere bazaribona ari gukorora ugakora ishasha. Gakorere wiba. Noneho ukomeza ukorore. Eh no no kuvuga ngo kanyombya nzovu kanyombya mbere yuko aba recruit muri ya cinema yabanzaga agasaba igitsina gura kabanza ka. Mhi. Oya. Narebaga ukuri bareshye. Oya. Oya ko oya ntago yamusa dukina. Dukina ntabyo yigeza musaba. Ariko nyuma makuru yaravuzwe nyina mvugo amaze kubyara hari abavuze ngo umwana ni wa kanyombya ariko icyo bakurikiragaho nuko bavugaga ko kanyombya muri yo filime twakinye nyina mvugo yakinaga ari umugore wiwe kanyombya akamuterura akamusomagura akagera gute hari n'igihe wasanze ndi kubona nyina mvugo kuko nyina mvugo yari umukozi kwa Nyakimunyu kandi nange cumbitse kwa Nyakimunyu hari nawe wankubise ngo iki kigufi cyavaga hehe utangiye gufuga ujya ndimo gutetanya na mbogo kanyambogo ari umugore wawe none abyaye bamwite wanje amaze kubyara none wese bagira ngo inda ni yawe uzagenda urebe mbyara abana b'umuyumbu umuyumbu se umwana wa Nyakimunyu wese muremure ikareka ni muremure se ari cyane dase Nase ugavuze busambanye ukora wakoze kuva kera muri Sodoma ni nge wagiye kunigirwa muri Sodoma nanuba aracyanigwa ariko niyo mureke bizi yanyu uretse ahubwo wibeshye wabonye atarahimutse uyu yigize umuti abagore ngo bakabara ka mu telefone akamubaza ngo nyo nzovu ngo sanganga ngure kamwe ngo baramushaka mu imiti akabasambanye ese mpaye nyamwe ukore uva mu muti ya uzatubwira ngo harawe umuti da ngo harawe yageze baramwandika nguru umuti ngo bakwandika banyandika mu biki reka tubareke mutaye mujye kuryama mwana baje kuryama ubwo bazi ikintu yakubiswe ni iki kintu nabwo cyarekira uvuga ngo wasinzi ariko nuze yazaga ikigare gukina filime avuye muhanga n'amaguru indi cyane uyu se agenda nk'indogo muhanga nzova bazi ni ibintu bidafite ikintu n'ewo mpamvu bwose suko yigaragaza se ari yigaragaza arabizi ni umunyamategeko ariko ikintu uziye kera iwanyu habaga abasasa migozi rata ngo wazaga uri umushyitsi bakagushya mu musambi tayari iwanyu muri za muri kibirira aho bitaga mu basasa migozi nta n'igitamo barahabaga nimwivemo nk'ino kuko ntabwo tubi twabaga mu kindi gihugu basasa migozi gutuma mumbwira ibyo bintu byo gusasa imigozi kugira ngo wice umushyitsi wice ukamushyira mu ntuza mu musambi ibyo ngibyo ni ingeso z'iwanyu ubwo ni umuco wapfuye okay murakoze rero tuzikushoboye kubasezeraho murakoze cyane ariko mugerageze mwisubireho muhahe muronye ubonye amafaranga agerageze ayabike azigame ejo azigurira kandi mwamwa duhaye ngahe se nkawe uduhangahe ejo wakize imbere yacu ntabwo nagura amafaranga yanjye waguze niwe waguze mu bakinnyi ba filime waguze moto kayi bwa mbere ugura moto yikopesha esansi wazaga iwanjye ukahira imikero waryaga imari ako ndashima narariye warariye ibirayi waryaga amafiriti byose ni sombe n'imboga iki ngiki ntabwo cyari iwanjye kikagenda ntabwo yigeze guhamagara agusaba inota y'igihumbi icyo kintu agikunda kubisa ntabwo wari iwanjye waryaga ubusazi n'abahemba ntaguhemba amafaranga guha n'ibiryo ariko nanone ntagacyure umva kanyo nawe ducyurira iyo wagaburiye umuntu bigira ibanga ntukaducyure ngo watugaburiye amabanga yo kurya ntaburuzi bajyaga mwaryaga ibiryo okay sawa bye mugende tuzasubira ubutaha nimba tugaburiye genda uhawe uronke ugura ibirayi byinshi wongere utugaburire